kanjogera injogi oya mama we uwaruka kumwega ndagukunda n'impamo ko nagukunze kera oya mama we tukiri bato twemye ndagukunda n'impamo tukiri bato twembi oya mama we tukiragira n'utunyana ndagukunda n'impamo tukiragira n'utunyana oya mama we tugitobanga n'utwondo ndagukunda n'impamo nagukunze rwinshi oya mama we kuko wandutiye bose ndagukunda n'impamo nakumereye impwemwe oya mama we hagati y'igituza ndagukunda n'impamo nakumereye imbuguyu oya mama we hepfo y'umukondo ndagukunda n'impamo zikorakore muzumve oya mama we ntihavutse na rumwe ndagukunda n'impamo ndagukunda shenge ndagukunda risi ndagukunda n'impamo ndagukunda shenge ndagukunda risi ikaze rero umuryango mugari ukunda kwakira, umuryango ukunda gusenga, umuryango ukunda abashitsi, mukomeze rwose mukimbagira mutera intambwe, mukimbagira mugana umuryango mugari wa Alfred Maniraho. Mukomeze rwose mutera intambwe, mukomeza mwakirwa nabo musanze, kandi tubaye n'ikaze n'umuryango mugari. naguseguye inkokora zombi oya mama we maze nkorose urukundo ndagukunda mugana umuryango wa Maniraho Alfred, umuryango ukunda gusenga, umuryango ukomeze mumisagire gutera intambwe. Icyicaro byateguwe n'ibyanyu, muticarira nagutuye intore oya mama we kandi utari umutware tubaha ikaze kandi mwakirwa nabo musanze. Twabaha ikaze n'umuryango mugari, umuryango ukunda, umuryango ugira urukundo, umuryango mwiza cyane. Ngushimiye kugira neza kwawe mwami, ngushimiye kurinda kwawe twabanye natwe, turagushimiye cyane Mana kuko urinze abashyitsi mu rugendo bakaba bageze hano amahoro, turabishimira gutyo. None isanya kubakiza bicaye ndakwinginze ngo natwe dufashe ugire neza, kandi mwami Mana data twese kutuyobora meze nyagasani navuga ahantu Mana n'ubuyobora ko Imana ishobora byose
mwami Imana data twese uri mu ruhande rwacu kuko uri mu ruhande rwacu mushaka nakoze Mana yacu n'ukuri turi hano yo guturiza muri wowe yo gushikama gusa muri wowe gusa Mana tugirire neza we mu ruhande rwacu tumaze kudushikira no kutwitaho kandi kubiza kutugirira neza kudufasha gahunda zose Mana ziri mu maboko yawe kugira ngo ari wowe uziyobora urakoze Mana kutwita kandi urabikora mu buzima bwawe. usiga mu rwiri ahubwo muze kutwemerera muri mama Sinde abandi nabo batabira batatabira batazenza nubwo bavuga ngo umuzenzo wera amashaza ariko twebwe ntabwo tuza tuzenza kugira ngo imisozi yacu ize yera neza mubyeyi intore rero uzangaje imbere twagushimiye cyane kandi twagwaye ikaze mu kitaramo abana abasaza baricaye umuryango wacu mu mpera z'umwaka uja wicara ibyo uganiraho bijyanye n'ibyakozwe mu kwezi kwa mbere kugeza mu kwezi kwa 11 ari twinjiye mu kwezi kwa 12 rero abo ukwezi kw'imihigo guhigura imihigo ibyo twagezeho ibyo dusamo tuganira imbo harimo n'ibigori ndetse harimo n'ibitoki kubera kuko baboneka inanga tugira intoki kugira ngo imihigo yacu ibashe kugerwaho bityo rero urabona ko abasaza bicaye neza n'ababyeyi twe ntabwo tubaheza kubera kuko bagira ngo bumve inama zo mu gitaramo bityo rero mu kwezi kwa 12 iyo tureba ibintu byagezweho tunareba ko abana ku ishuri bize neza tukareba amanota bagize uyu munsi rero twahuje n'umunsi kuko ari umunsi abana barimo bava ku mashuri baza mu rugo twarebaga amanota usanzwe tureba amanota abana bagize twasanze bagiye batsinda cyane hejuru ntabwo nzi ko abantu byagenze niba bagiye batsindwa cyane ariko iyo turi hano mu muryango abana bagiye batsindwa tubaha inama uburyo bazabikora ubutaha bazabashe gutsinda ibyo rero turimo tuganira rero mu muryango wacu byarimo bitunejeje nawe muba murinjiye ubwo twagira ngo tutaguheza ikiganiro twarimo niba ari ngombwa ibyo muzarabyumvise kuko abana bacu bagiye batsinda nawe wadusangiza iwanyu ko byagenze tukareba ko imiryango yacu yombi yagumye gushikira abana bacu kugira ngo ku itariki y'ukwezi kwa mbere bazabashe kugenda twarabasemereme twarabigishije twarabaye impanuro nk'abakuru twabanje ku mashuri kugira ngo mu gihe ngo cy'ubutaha bazaza n'ubundi barujuje byose twagira ngo nabo rero muri uyu mwanya niba umaze gutsirika inyota ubwo kuyica byo ntabwo byakunda wabutuganiriza kandi niba nabwo ugifite inyota twabwira abahungu bacu n'abakobwa bashinzwe kwakira abantu bakongera bakakwitaho wabonye ko dufite umutobe ukozwe kuri marakuja mwamenye yenda kuri kaburimbo hariya hepfo yenda haba imitobe yindi ijyanye n'akandi ariko twewe izo zimembere yacu iraho marakuja niyo mpamvu wasomye kumva ko ari isukari y'umwimerere twagira ngo rero ubutuganirize Donatien Leone Dansi nagira ngo niba nakuvunnye rero yego nabazabona bagwaye ibyicaro niba intebe yaba yakubangamiye yaba ibugushikama kuko umuryango wacu ntabwo dukunda impagarara twagira ngo niba bikunze niba itakuba niba ikurangamiye bahinda bakaza n'indi bariya basore nicyo bashinzwe ubundi tugira hano abatambyi tugira abahereza buri muntu ku buryo utavunitse sinje guteza impagarara ariko wacu mu muryango turubaha ariko kandi munanyemereye nkaca akabogi n'utwaganira waca akabogi rwose murakoze cyane ubwo rero nk'uko nari mubinsabye kugira ngo twaturutse mu muryango wo kwa Donatien kugira ngo tuzane intashyo mu muryango wo kwa Zedi hagarariye byiza cyane ku bigendanye rero n'ibihe murimo neza wagira n'ubundi gahunda n'izindi
natwe rwose icyatumye tumera nk'aho twakereweho gato twabanje gukurikirana ko abana bagize uko bakoze mu bizamini kandi nasanze bishimishije dore ko ubu ngubu gahunda ziriho bya bindi by'indangamanota twiga bandikisha amakaramu nk'ababyeyi twagezeho gusanga haje ikoranabuhanga bita ngo ni kamisi indangamanota ziri kuza umwana amanota yagize ku ijana byose biriho na za nyuguti bajya bavuga ngo ihagarariye watsinze neza kugeza ku utatsinze neza ni ibintu byiza rero kandi tubasanzemo ariyo mpamvu twifuje ko gutaramana namwe bitatugwa nabi ubwo rero nkurikije gahunda mufite ntabwo ari gahunda ntoya ni ndende mwumva ko gahunda byatugenjeje mwayishyira ku yindi gahunda nimwe mwatugenera umwanya wo kuza kuganiramo natwe twasaba ko gahunda yacu mwayemeza ikaba yajya mu zindi tukaba twakomezanya mwatugura moto ya gahunda yanyu turabona igoye mutaye muzagaruke ubwo tukaba twagenza uko nguko nyine imwe mudutegeka nimwe mutugenera kandi twe turubaha tukanumvira twavuze ngo umuntu twamuhaye ikaze tukamwakira kandi twavuze ngo iyo umuryango uteranye bumva n'ibyifuzo by'abantu ibyifuzo by'abantu muze kubyumva rero abasaba icyo bashinzwe kubitekerezaho ibyifuzo bimwe bigasubizwa bikigwa bigasubizwa ibidasubijwe tukabyandika tukazabasha umwaka utaha ukwezi kwa 10 rero ni ukwezi twakiramo n'ibyifuzo by'abantu batugendereye nawe rero twakwakira twakumva icyifuzo cyawe turakigaho umunsi gasubizwa umuryango ukakigaho wasanga uragisubika nabwo ukazabisubika umwaka utaha murakoze cyane nk'umuryango Masiyani naje muhagarariye n'umuryango mugari mureba ahangaha twishimiye ko muduhaye ikaze gusa nuko tutazi uburyo mwishimamo yego ijambo narimvuze nari nkekomeje yari ijambo ryo kwishima ariko abantu barakaye cyane ni abahanga mu kurakara data ntuze kuvunika cyangwa uvunike uvune cyangwa uvunika buriya njye namaze guteramo n'ijisho nabaranganyije murabonye abasaza baje bitwaje inkoni ndetse abandi bambaye n'ingofero bigaragara ko bafite ikibazo ariko ikibazo kiza kuva mu gisubizo ahari impamvu bataraseka ahari ubundi mu kandi kanya wenda nadutaramira neza baraza gusekana mu zitaze kugaragara uko byamera kose nawe tubaciye mu kiganiro rero yego ndagira ngo mari impungenge nk'uko uri umuryango wacu umuryango w'abasaza abasheshe akanguhe ababyeyi bakuze iwacu hari umutekano nta ntambara ibaho kuko leta y'ubumwe bw'abanyarwanda ikintu yakoze bwa n'umutekano wabonye ko tudafite ibirwanisho nk'uko watubonye gutya rwose ndagira ngo bishime bisanzure nubwo mwabyitwaje mwebwe ariko twebwe ntabwo turwana murabizi ahubwo ntabwo twitwaza ibirwanisho ahubwo umuco wacu ni umuco witwaza bibiliya ijambo ry'imana twagira rwose mwisanzure mwishime museke murakoze yego murakoze cyane ariko rero nyabuna uyu mwanya rero oya hari ikintu ntumvise kandi umuco nyarwanda hari icyo ntumvise umuco nyarwanda kandi yambwira numva rumva avunika ngira ngo rero ubwo uyu mwanya muduhaye kwigira imbere kuba mutwemereye kugira ngo tuze kugira uruhare rwose muri izi gahunda natwe dufate n'umwanya tubereye ni ukubashimira kuko tubahaye umwanya mukuru ubundi kuvuga murabihorana kuko imana yabaremye n'ibintu ko muvuga ikibindi ubuki n'ubwo kugira ngo mbone ko mvuga turagira ngo rero nk'uko twabivuze iwacu ko imisozi miremire tugira imisozi iriho marakuja ariko iki kibindi
ndagira ngo babahereza bacu bigire hafi bavaneho urukoma twumve koko niba ububuki bwo kwemera kuvuga ijambo mu gitaramo kandi bamara kurukuraho turamenya ibyarwo bigire hafi. ndabona hano umusore w'igisunzu ashobora kuba gusanga kera habaga abasore bazi kujya mu mivure bakajyanamo imiseke miremire. umusore ashobora kuba asa nkabo akaba azi kuvanaho urukoma igipande kimwe ku kivure akawumanuramo. ndabona urukoma rwose kuruvanaho bisaba ubuhanga. ndabona umusore rwose ari umuhanga yagera hafi rero ubuki niyo wakuye ngaho usoma urambwira uko ubwo umukobwa yagiye yagomba kubitwaza yicaye kuko usome iragira iti ndi umuzigizigi ndi umuzigaginyo ati uyisomyeho ubanza ajya atarama bagatarama bamara gutarama bagataramirwa nuko nyine amashini n'impuru z'u Rwanda maze bakazikoramo bazikoronga muduha amashini yego murakoze cyane nakomerezaho. Murabizi rero nk'imiryango yo kwa Donatien n'umuryango kwa Fredy ni imiryango n'ubundi isanzwe ibana irangwa n'urukundo izira intambara nk'uko mwabivuze. natwe rwose nababwiye ko neza wagira ngo ni bamwe n'ubundi. ngira ngo murabizi ko mu muco nyarwanda ndetse no kugira ngo abantu bajijuke ari byo twahoze tuvuga, uyu munsi wari umunsi wo kumva amanota y'abana bacu, ariko kandi ni abana baba bafite bakuru babo banababanjirije bagahurira ku mashuri, bagahurira mu mirimo itandukanye nk'uko natwe abo bakomokaho byagiye bigenda. Abantu rero bakakura n'ubucuti bakagenderana, ariko hari igihe kigera noneho hakaba umwihariko abantu bategura igitaramo n'abandi bakaza bakifatanya. natwe rero tukaba twaje kwifatanya namwe muri iki gitaramo, ariko ubwo mu minsi ishize ari myinshi cyane tukaba twariye ababyeyi n'urungano baba bari aho baganira kugira ngo barebe icyerekezo n'uko bategura gahunda zose n'ubundi z'umwaka, ndetse n'uko bagenda bisuzuma. ubwo haje kugira uzi ko akenshi abakuru iyo baganira baba baheje abatoya gatoya,
bitewe n'ingingo bagezeho. Ariko igihe cyarageze umwe mu bahungu bacu avuga ati ngewe iyo nari ku ishuri muri kaminuza niganaga n'abanyeshuri benshi cyane, yewe tugafashanya mu mikoro, tugafashanya mu myitozo, tugafashanya muri gahunda zitandukanye z'ishuri, ariko hari umuntu wagiye akunda kumfasha azagera aho nzajya nitabira igitaramo bataramana n'abakuru. Nibwo rero yaje kuri icyifuzo agiye kure, agaragaza ko umutima we hari uburyo uhora utera ukamubuza amahwemo. Turicara natwe nk'abantu nk'abajyanama umuryango rero turareba tukavuga tuzaduhagararira muri ibi, undi nawe tukamushinga indi mirimo. Bw'umuryango waje tugiye gusanga nkwiye kuwuhagararira, tukaza tugasoza umuryango no kwa Feredi, tukaba twazinduwe no kuza gusaba rwose. Ingingo nyamukuru yatuzinduye niyo ngiyo, nta nubwo ndavuga byinshi rwose. Na Bibiliya iravuga ngo mukomange muzakingurirwa kandi nasabe muzahabwa. Nicyo cyatuzinduye. Murakoze. Bantu amatu dushimwe umushyitsi wacu. Ijambo atubwiye, ijambo ryiza kandi ijambo nk'umuryango wacu ukunda, kandi nk'uko nibwira ko wavuze byinshi, ko ari abana bajya bahora ku ishuri bagafashanya. Tuvuga ko waje gushimira rero mu rwego kuko umwana wacu yagiriye umwana wanyu neza, mwaje gushimira. Kandi ikindi twaje gusaba n'irembo, irembo ko twari kuko waruciyemo, ntabwo riba ari irembo twagiriyemo, kandi tugira amarembo menshi. Ubwo rero amarembo menshi tugira, ubwo wasanga ibyo wanyuzemo atari ryo wifuzaga, ariko tumenya kumenya irembo iryo ari ryo. Nakubwiye ngo umuryango urabyigaho ko tugira amarembo arenze rimwe. Ubwo rero watubwira irembo usaba iryo ari ryo, niba atari ryo winjiriyemo ntabwo ukajya kwinjira ukajya winjirira, ariko nabwo niba ari ryo winjiriyemo turabiganiraho. Irembo yinjira inka igasoza. Iryo rembo nsaba mu marembo yose, iryo nsaba ni iryinjira inka rigasohoka umugeni. Murakoze. Murakoze cyane. Ndagira ngo bongere bakumira amashyi. Nibyo koko ntabwo dufite amarembo menshi, n'iryo rembo turigiramo. Ubwo rero irembo yinjira inka rigasohoka umugeni naryo ribamo. Ubwo rero twagira ngo uko twabivuze, muri iyi minsi yose itambutse hari abantu baje gusaba iryo rembo tukabemerera. Ubwo rero twagira ngo niba mutwemereye tukaba nka Semuhanuka, kugira ngo tubashe kujyana uyu mutobe mu yindi mitobe mu nzu, twamaze kumenya uwo ari we, kugira ngo bataza kubika umutobe wacu mu yindi tugasanga ibihembo usaba abandi bararifashe. Twagira ngo rero mutwemereye mwakomeza. Irembo dusaba ni irembo ry'umukobwa wanyu witwa Dushime Esther, akaba turisabira umuhungu wacu Niyonzima Eric, kugira ngo iryo rembo dusaba. Murakoze cyane, turagushimiye cyane kuko uri umuhanga, kandi ndibwira ko tunigana
wabaga wabaye uwa mbere nkaba uwa kabiri, waba uwa kabiri nkaba uwa mbere. Ubwo rero nibyo koko murabizi ko duhora tugenda buri munsi, ariko hano dufite ba nyirasenge. Ntabwo nibuka neza niba mu minsi itambutse abavuye hano, niba Esiteri ariyo bafatiye irembo, niba hari babyibuka vuba, twabaga nyirasenge hano inyuma, niba Esiteri ahari koko, niba twemera ko n'aba harimo twemera kugira ngo uriya muganga aje gufatira irembo kugira ngo dukomeze. Haguruka tubwire. Niko rero waheruka. Yego, ndabashimiye cyane mwabongeye amashyi. Kugira ngo mushyikirize nyirasenge nishimwe umugereho rwose. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Ku buryo nyirasenge ageraho. Nyirasenge uri hano hafi, umushyikirize uyu mutobe ni wa ba nyirasenge. Kugira ngo muze kwicara, muze mugasoma, muze mucira mu kigega mwumve ko kenyetse. Ndacyakomeza gushimira rero ubw'ubusabe bwacu bwabashije kumvikana kandi bugahabwa umurongo. Sinabura rwose kubabwira ko gushima bidashira, ni umuco wacu, umunezero wadusabye. Ndahabona mujye murahuza ibiganza. Abasore begere hafi, babikorezi bacu, babikorezi begere hafi bose. Ndabona nepo yaje yikwije, ndabona ari ibindi dushima gusa tudatanze n'ikimenyetso. Iki ni ikimenyetso rwose. Twishimiye kuba muduhaye irembo. Iki ni ikimenyetso rero cy'uko ibyo twemerewe ni nk'umukono tuba dushyizeho. yego. Ukuvuga ngo rero murabizi ko Ndabona hano hari capa nkoko. Rero ndagira ngo dufite mramuna wacu ntabwo yari umuhini wa kizungu, ahubwo ni wo muhini dukoresha. Kizungu atazaza kurekarama ngo muhe umuhini. Ubu turi mu iterambere. Kera mu muco nyarwanda isuka banyuze nawe ko ntabwo turi badondanga twebwe, ahubwo ndagira ngo muze kunyemerera Jeanne Paul wawe ko dutuye mu misozi miremire. Twebwe ibi ntabwo turamenya ibyo ari byo, mwaza kudusobanurira kuko ibishushanyo biriho ntabwo nyidusobanurira ibyo ndabona ari inkoko. Isi nkoko twamenya hari icyo bita ngo shiringitoni cyangwa abashinwa basigaye bazanye ibintu bya pirate. Turabizi neza, munyemere mbisobanure. Ntabwo ijya igenda yonyine. Noneho nshimangire cya kimenyetso koko. Murabizi neza ko mu muco nyarwanda iyo turebye hirya no hino dufite ubuhinzi buradutunze. Iwacu rero inkoko niyo ngoma. Iyi nkoko ibitse turazinduka tukajya mu murima. Inkoko rero ni ikimenyetso cy'uko imirimo n'ituranye. Make muduhaye akazi, nta kongera kuryama. Nta kongera kuryama. Kuryama ni ukuryama uruhuka, ariko nta kuryama kandi akazi gahari. Muye kumuza nzabisha mutumbure ibiganza. Arakoze cyane rwose, turamushimiye.
bivanye ku mutima umuryango wacu wa Mana Alfred nkuko nepa bivuze kandi wavuze ngo dukunda abashitsi n'abadusabira irembo turabibaha. Mu by'ukuri rero cyane igihe uzagarukira ubu rero waze ejo bundi nunatinda abasore kuri indirimbo barahari. Ndagira ngo rero umuryango mugari wacu mu ntiza amashi dushimira abashitsi bacu amagambo meza batubwiye. Abasaza bataramye neza cyane rwose batunejeje. Umuririmbyi we yavuze ngo buryo umugabo nusohoza ubutumwa bw'abantu kunyinaniza ijambo aho gusagira n'abagani yagira ngo rwose n'ubundi mutaramye neza cyane. Yane po rwose ntabwo nabashatse cyane shomutse ngo bavuze mu mazina umuryango niko barinyemereye ngo ntacyo bitwaye, ariko ndamutse mbatutse naza batukura niko bimeze mu muryango w'abagani. Nuko rero rwose abasaza batamye neza yagira ngo rwose banyamuryango bacu babyeyi banjye basogokuru namwe muze kumfasha rwose turambura ibiganza maze tubakire rwose twavuze neza n'impundu kandi ibiganza niwe ubwira n'izo nkuru z'u Rwanda niwe zibwira. Murakoze cyane rero n'ubundi murakoze cyane basaza ntore zirangaje imbere amasibo n'ubundi rwose kwa data tukunda gutama kandi tukananyoterwa ku bitaramo n'ubundi ntore zirangaje imbere mukomeze mutarame. Nepo abizi ko iyo abantu bamaze kuba inshuti bakaba n'abavandimwe babatangagiza ahantu hose kugira ngo bagende baza ahantu hose. Buriya tugira imisozi ibiri rero, iyi misozi ibiri iyo dushatse iraterana igahura ikaganira ndetse igatambagira ahantu hatandukanye. Ndagira ngo mu kanya nshaka gutambagiza kugira ngo iyo umuntu amuhaye irembo ni byiza ko amenya n'igikari kugira ngo ejo bakabaririza, ariko umuco wacu si uguteye. Ndagira ngo rero mutambagize kugira ngo ibyishimo byacu birusheho gukomeza. Ndabona bazanye n'abasaza kandi muri abasaza nabo tubigiraho kubera kuko baba batubanjirije kuvuka tubavana impanuro n'inama nyinshi, kandi turiya mu kwezi kwa 12 uko twabivuze kare kose ari ukwezi kwiza by'abantu baba baragezeho abari byinshi n'ibyo barakoze abari byinshi. Niko rero nagira ngo nakugoye wegere hafi bareka n'ahandi hantu bareka ahandi hantu kugira ngo banyeretse urukundo rurambuye n'ukuri naranyuzwe pe. Nubwo ntacyo navuze ibanga ni iry'aba babiri, gerageza urukomeze rugwize impuhwe nicyo rubereye
mweho na ruhari igicumbi agahe yose akunda kuntanga n'ubundi ngoma kuba wa mbere nkaba wa kabiri umushinga wa kabiri abari bose mu nzu baratsitse abakozi bose twigiriye hari ndabona abasaza ku gihekane cya ryananwa rwose basaza muze kuryoherwa rwose aho Alfred uwo ari we wese rwose ndizera ko uwaba yacikanwe ntabwo twatugende hano rwose mwanyibagiwe ariko kwibagirwa nabyo bibaho siko natwe turi abasaza tutakunda kureba neza tuba tuwunyuniza uwacikanwe yaza kuvuga ati nacika tukaza kumugeraho abasaza rero bataramye neza bataramiye neza cyane twanyuze kandi twishimye cyane ariko n'ubundi nta muntu wanikijijwe y'ikijisho ryipfuye ntabwo nabona ibindi bisimbura gusa nagiye mbona abantu benshi bari kumwenyura hari aho bavuga ngo ntibamwenyura abonye bamwenyuye na za musa nazibonye ndetse na purake zahariya hari izo nabonye ariko nagira ngo n'ubundi bita mu biryoha bisubiyemo kandi twajya dukunda gutarama kandi nabwo ngo tugasiga tukanasiganuza basaza beza cyane mubonye kudutangira kurushaho kutunezeza kariho rero umusaza mukuru rwose uzirangaje imbere isibo y'igashenye rwose mukomeze udutaramire ndetse n'umushyitsi akora mu nanga ndetse n'umurya murakoze cyane nanjye bamuha umwanya badata umwanya w'akaja kuba dukeneye ariko umwanya ndaboneka ariko ndi umwana muto ndi mugenda mu b'inyuma nyamugenda mu b'imbere n'ibitangaje imbere ahubwo rwose umwanya ni wowe wagira icyadukomorezaho murakoze cyane musaza murakoze cyane ndagira ngo navuze ngo imigani ni ikisi cyane rero bavuze ngo uyu munsi ni umunsi w'ibyishimo mu muryango wacu kandi abantu bishimye baratarama kandi iyo bataramye nibyo kuko ababyeyi bavuza impundu abagabo bakivuga byahozeho kera ariko ibyiciro byacu twavuze ngo ni umunsi w'umunezero kandi iyo gusa yakugendereye ni byiza kuko umwanya munini wumuha kugira ngo agumye asubize igitaramo abasaza babona ko baba bawutaramirwa mu gitondo batuganirije baba bakeneye kumva n'amagambo ava mu bandi mu rundi rungano nibyo rero umushyitsi wacu twagira ngo buriya mu kanya kashize twaba turimo twumva hari indwara mu mubiri wacu turavuga ngo tuwutambagize tutagarukira ku irembo ugende muri salo twagira ngo niba hatakuye neza watubwira dufite ibikari bitandukanye bakujyana ahandi nakubwiye ngo hano iwacu umuryango wacu ntabwo utabatsinze ibyo tubonye ahubwo icyo umutima w'umuntu ushaka icyo ashikira umutobe weramo uva mu ngano mumve neza rero tubacisha mu ryinyo wumve kubona ingano ziryoha ko twabusanze guhamara gusa wazava ngo nta kindi cyera iwacu ariko iwacu mbese birahera hera inanasi hano ari ugushima no gushimira twishimiye uburyo mwatwakiriye iyo mpamvu ubundi amagambo atagira ibikorwa ntacyo aba amaze rwose twishimiye ibyishimo byacu rero tubigaragariza mu bikorwa kuvuga menshi si byo byangombwa
reka nongere mvuge ngo mu izina ry'umuryango uhagarariye rwose ni kubashimira kandi mu kanya nubona muzinze ka kabando kanjye uze kunyemera ibyo butumwa uze kubusohoza hakiri kare abizi ko amaso y'abasaza agendana no kumva yaruhuka ubu rero nyemerere mwakire rishimwe ubundi mu kanya nanjye muze kunyemerera. Murakoze cyane ndagira ngo muri amashi mu z'ibiganza aravuze ati dukwiye kuba tubashima ko mwaduhaye ibyicaro kandi ibyo twaje twifuza mukaba nabyo mwari twemereye. Hanyuma ashima rero asiga ubuki hano kugira ngo ba basore bacu bazabashe kurinda yaremba neza. Ndagira ngo rero uko twabivuze bongere bandize amashi tugushime by'umwihariko umuryango wacu. ubwo rero mu kanya rwose katarambiranye nimubona duhagurutse bya bindi by'umunyarwanda ngo ntawohereza bicaye muze kutwemerera. Twagira ngo rero nk'uko wabibonye iyo twateguye umunsi nk'uyu nguyu tuba twabiteguye, tuba twarateguye abashyitsi bazarara, tuba twarateguye ibyo kurya ndetse n'ibyo kunywa kuko umunsi umwe uba udahagije. Nawe twaba utuntu tukwiye tuzi ko tuzabana amasaha yose, ariko buriya umushyitsi iyo agusabye ikintu ntabwo kimwima, tuba twagumana. Ariko nagira ngo nk'uko wabonye umuryango wacu ufite ingeri zitandukanye, twagira ngo niba utwemereye, murabona ko iyo abantu bagiye urugendo ni byiza kuko basoza amahoro, ariko umuryango wacu uburyo witeguye twifuza ko bari ababyeyi kugira ngo mudufashe mwaba mubibonye bakaba basuzumanye nabo, mwe mukajya kureba abandi basaza bagenzi banyu, bibwira ko mukababwira inkuru nziza mwabonye, mukababwira ko ababyeyi nabo basigaye mu gitaramo, n'ejo bakazagaruka abandi bakaza tugakomezanya. Ariko mukaba dusigira birashobora kuba byiza kugira ngo tumwe gukurikirwa mu gitaramo cyacu. Dukeneye abaterampundu, dukeneye abadutiza amashi, mu kanya turanabyina. Ariko nk'uko ubivuze, ndagira ngo b'abanyagikari bacu babahereza, twebwe dufite akanozangendo. Umunyarwanda yavuze ngo abandi ngo ni impamba, undi yavuze ngo ntabwo tuza kugeza iwanyu irira ku rugenzi. Twe ariko biri rero turagira ngo bigize hafi akanozangendo, impamba, kugira ngo numanuka uyu musozi ukagera hariya hasi mu kibaya, kumva inyota yongeye kuza, ubashe kuyitsirika. Kandi nabo mwagendanye nabo biraba ari uko, kugira ngo usoze inkuru nziza ugera ku basaza nta caka ufite, babona ko umuryango wacu wagezemo ari umuryango w'abanyamahoro kandi ukunda abashyitsi ndetse no kubaherekeza. Ntabwo twavuga ngo unayagwa mu gitaramo, ndibwira ko uko wabivuze hari abandi basigaye mu mutima irahangayitse, mbese bagenzi bite, ariko ugiye ukabahumuriza, twe tugakomeza mu gitaramo byatunezeza. Umushyitsi wacu rero uwacu ntabwo ari kure, buriya iyo mvuze ngo abahereza, iwacu tugira igikari kinini cyane, byanga byakunda
abayobozi baba bariya bahereza bo baza kuza ku murongo mu buryo barakora imirimo yo guhereza kandi baba barabitojwe. Niyo mpamvu ubonye baza badaterwa badasitara badatsikira ntabwo ari gutinda, ahubwo ni ukuba baratojwe ikinyabupfura n'uburyo babiteguramo kugira ngo bazabashe kubishimirwa. Kandi iwacu wamuhereza igihe kirekire kugira akaba n'umutambyi. Ubwo rero urabona umukobwa uje bwa mbere, iyi ni intore yatoranyijwe, ntabwo ari we gusa, kugira ngo babacure ibyishimo. Niyo mpamvu tuba twatoje abana bagakura bakaba bahereza uko bagenda bakora abatambyi, bazagera babe abavuzi b'ijambo, niko tuba twarabatoje. Umuco wacu rero twakwishimiye kandi twavuze ngo abasore bacu bagiye dore uyu munsi cya kimenyetso tukirinde. Turabizi ko berekera kose ibimenyetso barabirindaga kugira ngo bitangirwe. Nawe rero nugenda ugasinzira ukabonesha abasore bacu, ugasanga amaboko yaraheze mu kirere kubera kurinda kugira ngo ibyangiza bitangiza n'ikimenyetso cyafisigiye. Umuco wacu rero kugira ko nawe uri intore kandi uzagerageza kugira ngo abasore bacu babashe kurinda ikimenyetso kitarambiranye. Nibyo rero hano bazanye imitobe, harimo iyo mu ngano, iyo muri marakuja, ndetse bazanyemo n'iyo mu myembe. Ndibwira ko mu gace k'iwanyu hano banyura ingi hariya ibyumba yakenguza, nta myembe upfa kuhabona, kandi n'ingano ni gake upfa kuzibona. Ariko niyo mpamvu negeye hafi kugira ngo ndagira ngo ni amakabya nkuru. Uyu mutobe uva mu myembe, iyo umuntu awunyoyeho yongera isukari mu mubiri, ubuzima bukagenda neza. Waba umaze kuba umusaza kongera ukagira itoto, iminsi yo kubaho kwiyongera kugira ngo ejo tugire imbaraga. Umutobe rero bakaba bahagurutse, ndetse uwo mutobe hari undi hano bita Coca-Cola. Uyu nguyu iyo umuntu awunyoye imbaraga zo gukora ziba nyinshi, nta no gushakisha. Ubwo rero turagira ngo uwo mutobe abasaza rwose bawukora. Hano rero hari undi umutobe uva mu ngano, nawo iyo umuntu awunyoye agira imbaraga, agasurana itoto. Za ndwara wumva abantu baza barwara, bakumva ngo umuntu arwaye imivuduko, ko umuntu afite stress mu mutwe, uyu mutobe ingano birirukanka cyane wowe wabyivura. Ndagira ngo rero nk'uko twabivuze, iyi mitobe igufasha kugira ngo ubuzima bugende neza. Kandi buriya iyo umuntu atakwifuza ikibi nta ntu tumwifuriza, mwakwifuje ibyiza muza mu muryango wacu, natwe turimo twifuriza ibyiza igihe cyose. Bose bacu rero ndagira ngo babaheza bigere hafi, bariya bose bakeneye imbaraga kugira ngo abantu bongere kugira imbaraga mu buzima bwa buri munsi. Turagira ngo abasore bigere hafi babahereza, niba bari kumva bigere hafi bahereze abasore bacu uyu mutobe marakuja kugira ngo bagire imbaraga, kugira ngo ejo nibaza bakiri bashasha nta muntu ufite umunkanyari, kugira ngo niwe umutobe urishima igihe cyose. Bose bacu rero akanaha imana kugeza imbere kwanyu kugira ngo bamugire hose mugere musoma. Ndagira ngo abahereza bigire hafi babahereze, ubundi mugubwe neza. Abasaza bakumuse
turagira ngo abasore bose bohereza abantu bagiye gufata kugira ngo Imana ibarinde mu rugendo kandi abazirunguka ku mwaka kugira ngo Imana bamugisha mu izina rya Yesu. Nzagukunda ibihe bidashira n'umugisha kukugira amahoro ubuzima ndabufite ngufite Imana yatanze turayiragije mwiza we yuzwe urukundo rwawe nta yindi ndirimbo yaruta ko ndagukunda nta yandi magambo yavuga urwo ngukunda nta yindi
call me a woman. My woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah, yeah, yeah. You love me better than I love myself. I just want you to know. You trust me better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, pray for so long for you, darling. Be mine forever, I promise to never lay you down, baby, this is my vow. I belong to you, you belong to me. I give you my heart, ooh yeah, this is my vow. When you see the red, I'll be your umbrella. I give you my heart, this is my vow. Mapenzi yetu itakuwa milele. We utaona, we utaona. He's gonna have any man. I love you like Christ left church. Nobody could take your place, yeah. You are my number one. And I'm gonna be faithful, make your day so wonderful. Honey, can I take your pain away, far away? You love me better than I love myself. I just want you to know. You trust me better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, pray for so long for you, darling. Be mine forever, I promise to never lay you down, baby, this is my vow. I belong to you, you belong to me. I give you my heart, ooh yeah, this is my vow. When you see the red, I'll be your umbrella. I give you my heart, this is my vow. This is forever, forever. I give you my heart, this is my vow. When you see the road, I'll be your umbrella. I give you my heart, this is my vow. Esurukundo rwuhiriye rwanamba, oya uko serudindira kubw'impamvu inganururo. Nibyo gusa urwunkunda ndabizi neza, ntacyo rutokoza. Icyo rero ntajya ndota nugushingura ikirenge ngana aho utari. Nzirikana yuko umutima wawe wawunzigamiye, uri impamvu yo kwicuma kw'imitsi yanjye. Uzahora uziritse ku nkingi y'umutima wagukunze ubudahwema. Nzahora ngukumbura
uzahora uziritse ku nkingi y'umutima wagukunze ubudahwema nzahora ngukumbura nuko duhorana rukundo rwanjye ubudahwema hey ubudahwema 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 hey ubudahwema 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 wambereye inshuti y'amagara wanyeretse umutima w'ifura mu minsi yacu y'ubusore umbere ingabo nziza kuri uyu munsi w'amateka